ni nyuma y'igihe kijya kungana n'ukwezi kose ibyavugiwe i Rwanda cyangwa se imyanzuro ya Rwanda itarigeze imenyekana ntabwo igeze ishyirwa hanze nk'uko byari bisanzwe imyanzuro y'inama yarangiraga twahitaga tuyibona mu bitangazamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga ariko kuri inshuro ntabwo ariko byagenze ndetse ari n'amakuru yakomeje kujya hanze avuga ko byageze saa sita z'ijoro nta n'umwe urashyira umukono kuri iyo myanzuro iyi myanzuro rero yamaze kujya hanze ndetse tugiye kuyibereka rwose hano imbere yanyu tunayibasobanurira kugira ngo igihanze rero byatewe n'iki ni uburakari bwinshi ambasaderi Olivier Nduhungirehe yatewe n'umuvugizi wa guverinoma Repubulika iharanira demokarasi ya Congo Patrick Muyaya ni nyuma y'uko aba bari bakomeje kugenda bagoreka ibyavuye muri iyi myanzuro bahitamo guhimbira igihugu cy'u Rwanda ndetse byatangiye ku munsi w'ejo bundi ubwo minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo muri Loni yifataga akavuga ibinyoma bidafite aho bihuriye no kuri ambasaderi Olivier Nduhungirehe rero nk'uko tugiye gukomeza tubikurikira turaza kugenda twifashisha ubutumwa bw'aba bombi ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'iyo myanzuro tuyishyira imbere noneho yose turebere hamwe ibyemeranyijwe byaje guhindurwa na Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo no muri Loni yewe no ku mbuga nkoranyambaga bagakomeza kugenda bagaragaza ibihabanye n'amagambo turakomeza kugenda rero twifashisha muri inkuru yacu kugira ngo usobanukirwe neza aho ibintu bigana ribaho hasanitse subscribe tujye dukomeza kubana gatanu kuri gatanu mu makuru atandukanye tugenda tukugezaho umunsi ku wundi byatangiye bite ni iki cyatumye ambasaderi Olivier Nduhungirehe afatwa n'uburakari agahitamo guhita ashyira hanze iyo myanzuro yari yarahishwe itangazamakuru mbere na mbere ni Patrick Muyaya wifashishije amagambo Therese Kayikwamba yavugiye muri Loni abeshya avuga ko u Rwanda rwanze kubahiriza ibikubiye mu myanzuro ya Rwanda ni Kayikwamba wabwiye akanama k'umutekano ka Loni ko u Rwanda rirwo nyirabayazana ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo ngo kuko rero rwasabye ko FDLR irandurwa ariko rwo ngo rukanga ko rwashyira mu bikorwa ibijyanye n'ishyirwaho z'inzego z'ubutabera mu karere zikurikirana icyo kibazo ku munsi w'ejo twanagerageje rwose gufata iryo jambo ryose turaribazanira ni ijambo Kayikwamba yabwiye Loni avuga ko u Rwanda rwanze ibijyanye n'izo nzego z'ubutabera si ibyo gusa ahubwo ngo muri izo nshingano Kayikwamba akavuga ko u Rwanda rwanze ko ngo rwanakuraho ingamba z'ubwirinzi rwashyize ku mipaka ihuza ibihugu byombi ikindi kandi u Rwanda rwanze gusaba M23 gusubira inyuma ngo ive mu bice byose yigaruriye ibyo byose rero ndetse n'ibindi byinshi dore ko ryari ijambo ryamaze iminota igera kuri 12 yose Kayikwamba beshya Loni ngo ibikubiye mu myanzuro Olivier Nduhungirehe byose amaze kubishyira hanze tugiye kuba tubigarukaho nibyo rero uyu muvugizi wa guverinoma ya Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo Patrick Muyaya yubakiyeho avuga aya magambo yarakaje cyane Olivier Nduhungirehe ayo magambo nayahe rero n'ubundi nayibonaho imbere yawe yagize ati kugira ngo uyu murongo cyangwa se bino biganiro bigira akamaro ni ngombwa ko ibice byombi byubahiriza ibikubiye mu masezerano icyarimwe ati rero no kuzuza ibi byose icyarimwe bishobora gutuma igenamigambi rigira ukwizerwa n'ubushobozi bwo kuzana amahoro mu karere Nduhungirehe rero ni mu gukomeza atakagiza cyangwa se ataka cyane Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wabeshyaga muri Loni yakomeje agira ati mu minota mike cyane rwose mugenzi wanjye Kayikwamba yahinyuje ibinyoma byinshi kandi ahagarika ikwirakwizwa ry'ukuri uhindanyijwe ku by'ukuri bituma habaho ibihombo cyangwa se ibyatuma amasezerano ya Rwanda atagera ku kuri diplomasi nyakuri ntizasinzira ati buri gihe imvururu ivangura cyangwa se gukoresha imbuga nkoranyambaga nabi ntabwo bizigera bituma diplomasi nziza kandi y'ukuri isinzira ati uburyo rero bw'imikorere nk'ubu ngubu bukwiye gutera abandi kwiga ayo rero ni amagambo yatumye ambasaderi Olivier Nduhungirehe afatwa n'uburakari maze ako kanya nawe ahitamo guhita ako kanya ashyira hanze ukuri kose mbere yuko ashyira hanze ibikubiye mu myanzuro ya Rwanda nawe yabanje yandika ubu butumwa ubundi buherekeresha amafoto cyangwa se imyanzuro ya Rwanda igaragara neza ku mafoto rwose nk'uko turakomeza kugenda n'ubundi tuyigarukaho Ministri ambasaderi Olivier Nduhungirehe yatangiye agira ati
Kuri wowe rero rwose uvugira guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo wabaye umunyamwuga mu guhindura ukuri ndetse no gukwirakwiza ibinyoma bishingiye bihisha ukuri, gerageza noneho guhindura iyi raporo yemewe y'inama y'akarere y'inama ya kane mu mbabarire y'abaminisitiri yabaye kuwa 14 Nzeri 2024 i Rwanda. Ati iyi raporo ntiyigeze ivuga na rimwe ingingo yanyu y'ibijyanye n'ubutabera cyangwa se uburyo bwanyu bwo guca urubanza mu bijyanye n'akarere n'impamvu ituma hatabaho intambwe mu kugera ku bwumvikane muri ibi biganiro. Atahubwo ivuga ko impamvu y'ibibazo cyangwa se point of divergence, ati mu mvugo y'ububanyi n'amahanga cyangwa se diplomasi, ati n'ukwangirwa kwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku gitekerezo cyo gushyira mu bikorwa umugambi uhuriweho wo guhashya iyo FDLR ndetse no gukuraho ingamba z'umutekano n'ingamba z'ubwirinzi zashyizweho n'u Rwanda. Ati nk'uko byemejwe rero n'impuguke cyangwa se abari bashinzwe ubutasi ba Angola, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda kwa 30/2024 i Rubavu. Ati ni ku byerekeye rero uko wumva ibijyanye na diplomasi aho wasoreje ubutumwa bwawe, ndashaka kukubwira ko mbona ibijyanye na diplomasi cyangwa se ububanyi n'amahanga bukora neza inshuro igihumbi kurusha ububanyi n'amahanga bwananiwe. Ati ibyo kandi abantu bose barabyibuka ejo bundi rwose i Paris mwongeye kubihamya mu cyumweru gishize. Aha rero yashakaga kugaruka kuri diplomasi iciriritse nyakubahwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wivumbuye imbere y'abandi bakuru b'ibihugu amagana, agahitamo rero guhita ava mu gihugu cy'Ubufaransa imburagihe. Ngo nuko Perezida Emmanuel Macron atigeze ashinja u Rwanda ngo kuba rwarateye igihugu cye rwihishe mu mutwe wa M23. None rero ndagira ngo none tuve imuzini muzingo, ndagira ngo rwose munyemerere tuve imuzini muzingo ibikubiye noneho muri iyi myanzuro ubonaho imbere yawe. Ni imyanzuro noneho ya Rwanda, dore ko ambasaderi Olivier Nduhungirehe mu rwego rwo guhinyuza cyangwa se rwo kugaragaza ukuri kose we yahisemo noneho guhita ashyira hanze iyo myanzuro yose kugira ngo n'isi yose ibone ibinyoma byari bikomeje kugenda bikwirakwizwa n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo binyuze muri Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wagiye kuyivugira muri Loni abeshya, ndetse na mugenzi we uvugira iyo guverinoma wamufashije kugenda babikwirakwiza noneho ku mbuga nkoranyambaga. Duhereye kuri page ya mbere, n'iki gihari kuri page ya mbere muri page eshatu zagaragaragaho iyo myanzuro batangiye bagira bati inama y'abaminisitiri ku mutekano n'amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Rwanda, Repubulika ya Angola kuya 14 Nzeri 2024 raporo cyangwa se imyanzuro y'ibyavugiwe muri iyo nama. Rimwe, inama y'abaminisitiri hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda yabereye ku cyicaro cya Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga i Rwanda muri Repubulika ya Angola hari kuwa 14 Nzeri 2024. Amatsinda rero, itsinda rya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ryari riyobowe na Madamu Therese Kayikwamba Wagner, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane wa RDC. Uruhande rw'igihugu cy'u Rwanda, itsinda ryari riyobowe na Nyakubahwa Bwana Olivier Jean Patrick Nduhungirehe, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'igihugu cy'u Rwanda. Gatatu, ati ni mu nama y'abaminisitiri bemeye gahunda y'ibiganiro ndetse banatekereje ku ngingo zikurikira. Rimwe, raporo y'inama y'abaminisitiri yo kwa 2021 Kanama 2024 yashyizweho inyandiko zivuguruye. Kabiri, raporo y'inama y'abaminisitiri raporo y'inama y'abahanga cyangwa se y'abatasi yabereye i Rubavu muri Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda kuya 29 no kuya 30 Kanama 2024 irimo ibi bikurikira: A, gushyiraho gahunda ihamye yo guhagarika imitwe yitwaje intwaro mu mbabare n'umutwe umwe wa FDLR ndetse no gukuraho ingamba zose z'ubwirinzi u Rwanda rwashyize ku mipaka igabanya ibihugu byombi. B, hakenewe byihutirwa gushyira mu bikorwa neza umurongo
wa verisiyo y'ibikorwa byo kugenzura byihuse aho hazashyirwa mu buryo bwihuse abasirikare 18 ba Angola ubwo ni muri yo gahunda yo gukurikiza ibijyanye no gusenya FDLR hagomba ngo gushyirwaho abasirikare 18 ba Angola hari abasirikare batatu mu gihugu cy'u Rwanda n'abandi bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubundi rongo buri gihugu cyagomba kuba gifite abasirikare mu rwego rwo gutangiza iyo gahunda no kureba buryo ki izakorwa ibyo byose ngo byagombaga gukurikira ibyari byaganiriweho irubavu se bakomeza bagira bati hari akeneye kwihutisha iterambere rya gahunda y'ibikorwa rya CONOPAC izayobora ishyirwa mu bikorwa ry'uyu mugambi ari naho rero bari abasirikare bavuzwe haruguru bagombaga kuyobora iyo gahunda abaminisitiri bakiriye neza rwose ngo raporo yatanzwe nabo batasi ku bijyanye n'umutekano kandi ngo bemiye ko iyo raporo yatanzwe ngo yatanga inyungu kandi ikaba yageza ku musaruro hanyuma rero ku ngingo ubwo ni kuri aka gace ko gusenya IFDLR ku ngingo ya gatanu abaragira bati u Rwanda rwemeye raporo y'abo batasi izo mpuguke z'abatasi ndetse n'umugambi uhuriweho guhashya umutwe wa FDLR ndetse no kugabanya ibikorwa by'ingabo cyangwa se gukuraho uburyo bw'ubwirinzi u Rwanda rwashyize ku mipaka B. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ako kanya yahise yanga raporo yavuzwe haruguru ariko ngo yatanze inama zigamije kwemeza ishyirwa mu bikorwa ry'icyarimwe ryihagarikwa ry'umutwe wa FDLR n'uruhande rumwe ndetse no guhagarika ibikorwa by'ingabo ku rundi ruhande bivuze ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yahise yanga ako kanya ibyo gusenya umutwe wa FDLR ikivuga ko izashyigikira rwose ngo ibijyanye n'ikurwaho ry'ingamba z'ubwirinzi ku ruhande rw'igihugu cy'u Rwanda abahuza rero bagaragaje ko bakomeje gushyira imbaraga mu gushakira umuti w'ibibazo biri hagati y'impande zombi inama ya minisitiri yitabiriye ati kandi na maministri yakomeje gukurikira no gushyira mu gaciro raporo y'ubuhuza ivuga ku nama na M23 abayi Rwanda ibi twagiye tunabigaruka ko ari inama M23 n'ubundi yitabiriye i Rwanda rero iyi nama ya ministri yagejejweho raporo y'ibyavugiwe muri iyo nama na M23 ni inama yabereye i Rwanda ku 31 Kanama kugeza ku ya 3 Nzeri 2024 iyo nama yari yibanze ku gusaba M23 kwemera guhagarika imirwano kuva ku itariki ya 4 Kanama 2024 ni kubijyanye rero n'icyo kibazo a bakomeje bagira bati u Rwanda ako kanya rwagaragaje ko rwifuza ko habaho ibiganiro bya politiki hagati ya guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na M23 kugira ngo babone umuti urambye w'amakimbirane b Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yongeye kugaragaza ko itemera ibiganiro n'ubundi na M23 bivuze ko n'ubundi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uko bigaragara mu myanzuro ya Rwanda yongeye kwanga ibyo kuganira n'umutwe twacanwa wa M23 cyo kimwe nk'uko yari yanze ibijyanye no gusenya umutwe wa FDLR mu buryo buhuriweho ati Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yongeye kugaragaza ko itakwemera kuganira na M23 isubiramo ko inzira ya Rwanda ariyo nzira yonyine y'ibiganiro bya politiki kugira ngo haboneke ibisubizo birambye ku bibazo bikomeje kugenda bigaragara muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no kubungabunga ubusugire bw'iki gihugu iyi nyandiko rero n'ubundi dukomeje kugenda tugarukaho n'igaragaza ingingo ku yindi y'ibyavugiye mu biganiro byo gushaka amahoro hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Rwanda M23 mu rwego rwo gukemura ayo makimbirane yo mu burasirazuba bwa RDC hanyuma rero kuri page ya nyuma ho nta byinshi bihagaragara rwose usibye kugaragaza neza ko mu izina byakorewe i Rwanda ku ya 14 Nzeri 2024 hanyuma rero mu izina rya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyakubahwa Therese Kayikwamba Wagner minisitiri w'ubanyi n'amahanga n'ubutwererane niwe washyize umukono kuri iyi nyandiko hanyuma rero ku ruhande rwa Angola cyangwa se mu izina rya Angola nyakubahwa ambasaderi Tete Antonio minisitiri w'ubanyi n'amahanga ashyira umukono
kuri iyi nyandiko. Hanyuma rero ku ruhande rw'igihugu cy'u Rwanda mu izina ry'u Rwanda ubwo ni nyakubahwa Olivier Jean Patrick Nduhungirehe, minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane, washyize umukono kuri iyi nyandiko. Ngaye nguko rero mwiyumviye noneho ukuri kose ibihabanye rwose n'ibyo twavuze haruguru Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igiye kubeshya muri Loni. Twatangiye tubibagezaho ndetse n'iryo jambo ryose bavugiye muri Loni hano ku muyoboro wacu rirahari rinasobanuye neza mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ibyo rero bagiye kuvugira muri Loni nibyo Patrick Muyaye yarakomeje kugenda kwirakwiza kuvuga nkoranyambaga tugerageje kugenekereza mu rurimi rw'Ikinyarwanda na mugabanya wo mwabyiboneraga bihabanye rwose kure n'ibikubiye mu myanzuro ya Rwanda. U Rwanda nk'uko bigaragara rwemeye byose byasabwaga, ariko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo irabirwanya. Igeze muri Loni ijya kuvuga ko iyo yabyemeye ahubwo u Rwanda akaba ari rwo rubihakana, ari nayo mpamvu Olivier Nduhungirehe yahisemo kugaragariza Patrick Muyaya ukomeje kugenda kwirakwiza ibihuha niba noneho nibikubiye muri izi nyandiko aza kubitangaza cyangwa se akabigoreka. Mukomeze mugire ibihe byiza rero, mudusigira ibitekerezo byanyu hasi. Ingenga ibisanzwe 5 kuri 5 turakomeza kubana no mu yandi makuru.